Kiyoni yahashye, uraza urikorera, urahambira. Oya. Ushyira ku mutwe uyu Oya. mutwe nawe. None se umukire ntabwo akundana n'umukene? Niba atayifite, nzanayamuha. Teta, mukobwa mwiza. Wasi. Uri umukobwa mwiza, urashinguye, muremure, uri kujya gukundana n'umukorodoniye kweri? Niba utemeye ko tubana nk'umubyeyi wanjye, tugiye kuba muri iyi nzu turi abagabo aba. Eh! Ndagukunda, chérie. Wanyeretse urukundo rurambuye, ni ukuri naranyuzwe pe. Nubwo ntacyo navuze, ibanga ni irya babiri. Gerageza urukomeze, rugwize impuhwe, nicyo rubereyeho. Naruhari igicumbi mu mutima ugukunda, nta kizaruhungabanya. Uri mwiza, uri igitego sandowe. Uri mwiza, niyo narekeraho, niyo narekeraho, data we. Ese wakumvishe? Umva, umva, umva hano. Oya, buretse gato, buretse gato, buretse gato, buretse gato. Uri mwiza, uri igitego sandowe. Ubwitonzi, oya, oya, kuko byatuma ngwa mu bicu. Sando mwiza w'u Rwagasabo, ndagukunda pe. Nanjye ndagukunda, chérie. Cyane. Data we, mana we, ndagukunda we, chérie. Sasa rero reka nkubwire, byanga bikunda, uko byagenda kose, inzu narayubatse, yararangiye, nubwo nagondagonze, ariko ndagukunda, nkeneye kuzabana nawe. Mwana we, mbega umusore! Numva igitima kiri kudiha, nuko mukumbuye kumubona. Mana umfashe, se ndaza kubigenza gutera? Nawe uri hano? Komera. Kuki waje n'uvuye? Umva, navuye gusenga nyine ntinze, mpita kuryamaho gatoya, sinigeze nitaho rero kumenya ko hageze. Ko mbona ari kwisetsa cyane se, mugafura neza? Mwana we, wivuga, narindi gutekereza, mbaza ngo nde Imana irarema, wari wahura n'umuntu yansajije, ibitekerezo byanjye byose ni kuri we, mpuye n'umusore. Umusore? Umusore niwe wagusazije bigeze aha, kubwira muri telefone ngo wisetsa? Mbaza ngo ninde? Umusore azate? Bimbaze neza. Yabimbwiye. Bimbaze neza, ubinsabe. Teta, mukobwa mwiza, ngaho mbwira, uwo musore asasa ate? Ni umuhungu, ni bogari. Mana we, ese ubu ndakomeza nkubwire gute? Afite ubwanwa bwiza, afite amaso. Mana, afite ituze rya rindi ushobora kuryamamo amavunane yose agahita ashira uyumva. Mana, ndamugutuye, ko mbona utangiye kundebana ishyari? Hey. Ucyari gushaka kumenya izo nkuru zawe, wahereye ukabwira ngo afite ubwanwa, ngo afite ituze, icyo cyonyine nicyo cyagukuruye? Afite amazi, ni inyana nubwo ari umuhungu. Icyo gusa? We! Wowe uhonda ntuza yawe. Daddy, ni njyewe. Ese? Nabizanye. Wabizanye. Inyama, inyanya, ubugari. Turabimara. Salisa, umva. Oh, Umwanyije na ya yandi neza, nta n'igiceri nsaguye. Ariko hari icyo ntabonyemo. Iki? Icyo ntabonyemo. Igiki se? Byose wambwiye ko nabizanye. Nk'umuceri. Oho, dore nguyu, nuko dore nawubanje hasi do. Umutanzaniya. Niwe. Umutanzaniya. Ariko rero burya n'uwera mu Rwanda. Ahubwo se daddy, ko ntakubizi, ntazi guteka, turatekerwa nande? Kandi nawe ndabizi, umva habe. Ariko rero ahubwo turatekesha iki? Se wa mugani kutantumye amakara, kandi nanjye nahashya ariko nibagirwa yuko nta makara Ariko dufite. Umva, nyuma y'ejo nzagura biriya bapompa pompa bisimbura amakara. Babyita? Babyita ngo iki? Gazi. Gazi. Ushaka kugura gazi ukayishyira hano? Pe, ukajya ubona uko ucana. None wabaye umubyeyi pe. Daddy, wabaye umubyeyi nuko. Ubundi nari ingumba. Oya, ahubwo hari ukuntu nyine wajya kugira Nari ingumba akadefo narakubyaye. ko kudahaha, kuvuga nabi, ariko ndabona ibintu byahindutse. Okay. Uko bucya bukira. Reka noneho, sibyo? Yampaye inka, ariko noneho si amafaranga. Aho wakiba hose. Ariko warashe noneho. So, umva. Aya se nayiki kandi? Ubwo kubera ko tutaragura gazi, gura amakara. Amakara nzana y'4000 yose se? Yose. Ariko ushatse bibiri, sha, bya biryo ko biremereye. Wa muceri utamenekamo. Bya biryo. Ariko ko umva, ndakubwiye ngo ibi tuzabirya icyumweru. Nyaruka si wihute bwangu. Ubwo yose nzanemo amakara? Umva, ahubwo ubanze unywemo icyayi. Yampa, yewe daddy, wabaye umubyeyi, ndakurahiye. Umva. Kiyone ngegera mahero. Umva, wakugira ukajya ujya kurisha. Ariko daddy, wajya ureka gutaha unsindira, ko mba ntasangiye nawe, ko nkubaha kuri buri kimwe cyose nk'umubyeyi, wajya utaha neza. Ngo daddy? None se ntabwo uri wowe urabyihakanye? Kadadizwe n'utwadadiye ukanga daddy kiyoni. Ariko uyu ni umubyeyi, ni ikigeragezo. Ubundi uri muntu ki kuri njyewe? Daddy, wajya ureka ntazakubahuka ntabishaka. Gicucu, gicucu kiwerewere. Wampaye amahoro ase? Ubundi ko wari wambwiye yuko inzoga waziretse, wari wambwiye ko wahindutse, nkaheruka uhaha, ibyo wahashye nkabibura, wabikize? Ndeka inzoga kubera ko ndi igicumba usomye nicaye iwanjye, uti? None se daddy, ibyo wantumye guhaha byagiye he? Za nyama nazanye, bwa bugari, wa muceri, biri? Wazanye kazana amagara, ahubwo byahiye ngo njye. Byahiye se nteka umuyaga? Uzajya ubyuka mu gitondo nkukubita akaririmbo, saa sita nkukubita akandi, ugende wumva wishimye nyine, ujye ku kazi, ujye gukora akazi nyine wumva fier. Numva kurimo meze neza. Byahata. Ntawe nakunganya nawe. Ntabwo uzi nkubona, uzi iziriya nzira wacagamo ukuntu nahagaze wowe. Ah, babyihoreye. Uhagaze? Yabyihorere we, ikirenge, inkweto, uretse nzakwereka inkweto nagendanaga, yaragizamo ikintu bita uruhimbu. Uruhimbu si icyo ari cyo? Oh, yaragiye irasaduka neza, imera ngo nk'umwasi w'igiti, urumva? Nawe warangiza ngo nguki gusa. Aho twese se twahuye dukeneranye. Ako je waranduhije, niyo mpamvu ugomba gutera ivi kare. Sha, ni ukuri kw'Imana. Uri Simbuye. gutanguranwa ngo batazajya. Hasi ubwo wowe wabikorana? Oya chérie, nawe urabikora. Vugisha ukuri, nta ribi, gusa ndagukunda kandi uri uwanjye, uri None se uw'agaciro. chérie, njyewe nataka nyine. Nk'ikibazo numvaga nshaka kubaza, sinzi niba wanyemerera ukantega amatwi. Umva, ndagitega amatwi mfukamye se ahubwo cyangwa mpagaze? None se chéri, ko tumaranye igihe, uba wumva muri wowe ko njye mba twabana tugahorana, wumva uri kubipanga nka ryari? Ubu tuvugana mva nawe kubita imfubyi wibwiriza kure. Igo. Ii, uzi ukuntu byagenze? Ni ukuvuga ngo ikintu nshigaje ni utubati. Ndi kugenda hirya no hino nshakisha ubufasha ngo ndebe ko aricyo byatanga. Ngafite ubwanwa, ngafite amaso, yego. None se byibura babara nkubaze ikintu kimwe, afite amafaranga? Amafaranga se nayo adoda inkweto, ariko ese urukundo ko ubizi ruratoranya. None se umukire ntabwo akundana n'umukene? Niba atayifite nzanayamuha. Teta, mukobwa mwiza, uri umukobwa mwiza, urashinguye umuremo, uri kujya gukundana n'umukorodoniye kwe? Ufite akazi keza, ufite amafaranga, wabuze abandi ukundana nabo, aba bize baminuje, abafite amadoktora, abafite amabotike meza, wakwicaramo ukabona ko n'umubyeyi wakubyaye atagira Ugize impungenge. ishyari. Njyewe? Umva, ahubwo se ubwo urumva nzanamukwereka? Nubwo afite Ntabwo imyaka ingana gutya. namukwereka. Kubera ko mfite kuvuga ngo afite, navuze ngo afite amatuza, afite amaso, nicyo cyonyine gitumye utazamunyereka. Bwakomeza imbere, wamukundiye iki se mukobwa? Niko mukobwa Teta? Jesus! Harya warumbwiye gute? Umukorodoni yagutwaye roho, ibihaha n'umutima wose biragiye. Mbega umuhungu we! Ubugeni kugira udasinziriye, amagufa araje azanagane hejuru ya korodoni udoda inkweto zo ku muhanda, turuwasa desi 100. Harya nta kintu tudafite ahubwo ngo njye kukikugurira? Ye chargeur yawe iracyari nzima ngo uyitume? Ukimbwira izo nkuru njye byose byahise birangira, mise numva no Nawe rero nanga ukuntu uca abantu intege. None se ubundi ubwo kuba ari umukorodoniye bitwaye iki? Ariko mu gihe tubana hano tugomba kugirana inama. Nta mpamvu yo kuba ufite amafaranga, ufite akazi keza, ujya kundana na marine ku muhanda vema? Umva, garukiraho, winyitira umugabo marine. Aha, wite ngo iki, minisiteri? None se nakubwiye ngo ni umukunzi wanjye. Right now he's my husband. You husband? Yeah. Right now? Yeah. Jesus, siko bya bintu burya bigeze kure. Umva, nta n'icyo kuvuga. Ahubwo utongera no kumuvuga nabi twabipfa. Ibyo tukabipfa, ibyo byonyine tukabipfa. Cyangwa wababaye kuko mfite chéri? Reka nkubwire. Ni inzoga yanjye iriya karaye gusa. Nguceke ibiryo hariya none kurya. Utazakora ibindi rwose, utazagerageza kunkubita, icyo cyo cyatuma nkubahuka. Urantuka nkakumva, ukora buri kimwe nkakumva, ariko ikintu cyo kunkubita utazakigerageza. Ibyo nahashye wantumye byagiye hehe? Kagenda uboshye. Aho kubikubaza urabimbaza ahubwo ibihiye. Ariko umva, umuhungu wanjye, warebye muri iyi nzu hose ubura ibiryo? Nkabizane, wasanga byatetswe nkaba ntazi aho biri. Vuga, nta n'ikintu na kimwe wigeze ubona cyo kurya? Daddy, wajya umbabarira, none se mbibone bidahari? Okay, ubwo noneho imboga zabiriye. None se hano dutunzemo imbwa muri iyi nzu? Kuki ugenda ntufunge umuryango w'amapusi n'imbeba? Wambereye umubyeyi, kari we papa nsigaranye. Mama kuzi iyo wamwohereje, ntazi niba waranamwishe cyangwa hari ahandi wamujyanye. Wambereye umubyeyi ukareka kumbera ikigeragezo. Okay. Kuba mahano noneho ngaba agiye kwicwa n'inzara. Inzara se nturimo kunywa? Ubu se aho uvuye ntiwariye? Aho wansize hasi ubu nafashe iki? Umva noneho. Ariko nkareba izo mpu, jya guhaha inyama, jya guhaha inyanya, jya guhaha umuce. Ko ubushobozi mfite butari bwinshi, sibyo? Nzagerageza. Ndabyishimiye. Ndabyishimiye cyane. Imana ishimwe. Chérie, rero chérie, ndi kubona naje nasabye uruhushya. Uhise ugenda kano kanya? Vugisha ukuri. Naje nasabye uruhushya kandi ndabona ngo waza ahandi. Ubwo rero nanjye ubu umva nawe ngukumbuye nyine, wumve ko nawe ngukumbuye byatari. Ndabona ntabwo uyu munsi wakira nkakubonye, wumve nyine ko nanjye nawe ngukumbuye. Nta kundi. Nubwo bataza kumbura, dore n'amasaha yo gutaha y'abakobwa baraye. Chérie, nta kibazo, reka nkwerekeze ugeze hano imbere. Nanjye hari filime, hari indirimbo ngiye gukora. Hari abantu tugiye guhura dukora indirimbo tuzajyana muri studio. Nta kibazo, reka nkwerekeze, ubwo uzagaruka ubutaha. Nta Sibyo? kibazo chérie. Uri uw'agaciro mu buzima bwanjye, nta kintu nakubuza, ariko ntuzance inyuma. Chérie, ntabwo nabikora. Ati chérie, kuri mwiza ubu nibakuntwara kuko bizagenda bite? Humura, ntugire ikibazo. Chérie, ntabwo ndagukunda ni wakwiga. ukuri. Nanjye ndagukunda kandi urabizi. Bye. Bye. Chérie, bye. Awe. Mwah. Atawe. Ndi umukristo, nzahora ndiwe. Uri kumbona, ntabwo njye mfite kuzakundana n'abakorodoniye batagira akazi. Reba. Gira akazi. Umva nkubwire, urukundo si amafaranga, urukundo si imitungo. Uwo ari we wese w'umukene yakundwa, urabyumva? Cyangwa uzambwire ngushakire. Njyewe uri kundeba gutyo ugasanga ntawe ngira. Njye si uri kubona natoraguriza mu nzira? Nuko mukobwa we, ufite Nkagenda ufite bangahe? mpura n'uwo mbonye wese, "I love you," n'uwo mpuye wese, I hey. Ufite abahe se? Ufite abahe? Ahubwo agashyari, ishyari ry'abakobwa ndarizi. Wangiriye ishyari kuko mfite chéri. Inshuti yanjye Teta, ntabwo ntakugira ishyari, ni ukuri urukundo rwanyu. Nuko mama we, komeza ungire inama. Gusa inama nakugira ni imwe: ongera ufate andi mahitamo, utazicuza mu chérie. Mva nkubwire Liliane, ndabona uri kuncisha hakurya no hakuno. Niba udashaka kunyumva, wongere kumvugisha. Aha, njye nari nkubwiye ngo wongere ushyiremo amahitamo ya kabiri. Nta nama yawe nshaka, wanyumvise? Nakugiraga inama ubwo ngubwo nyine wowe n'abakorodoniye bawe mugumane. Abakobwa n'amashyari yabo ndabazi. Cyangwa hari undi usigaye ubishyira ntaramenya? Ende uruta nyoko cyangwa ukuruta suwemo amafaranga mu ntoki? Ko wayampaye, si byo nazanye biri he? Ahubwo umva, ntuvuge byinshi kuko ngiye kukubaza amagambo yawe. Iyo nikwedura ngakorera amafaranga, nkanga kuyarya jyenyine, ubundi nkaguhereza ngo ujye guhaha, ibyo uhaha, ibyo wahashye byagiye he? Point d'interrogation. Daddy, rero reka nkubwire, sibyo? Niba utemeye ko tubana nk'umubyeyi wanjye, tugiye kuba muri iyi nzu turi abagabo aba. Tugiye kuba muri iyi nzu turi abagabo aba. Niba wanze ko tubana nk'umubyeyi, setu tugiye kubaho nk'abagabo babiri muri iyi nzu. Ukaba umugabo umwe? Ukaba uwa kabiri. None se ko udashaka ko mba umwana wawe? Noneho wavuga ngakuramo ingofero wari uzi n'ibindi. Umva kiyo, Wenda uzabe n'igikeri cyangwa uzabe n'imbata. Daddy, ndagira ngo nkubwire ko sindi Kiyoni. Amazina mwanyise urayazi, nitwa Fisi. Izina Kiyoni Fisi! turirangiriza aha. Iryo zina wirirwa uzunguruka ku muhanda Kiyoni, winjira Kiyoni, nitwa Fisi, sibyo? Fisi! Nuko aba Aha bese avuye hehe, ko wamwirukanye cyangwa niba yaranamwishe? Bro, umva, niba iryo zina ugarukiye aha, witwa Kiyoni. Kiyoni! Bo, umva, urashaka kumbona cyangwa nkubone? Nakubwiye ngo turaba abagabo babiri nutemera kuba umubyeyi wawe. Abagabo? Babiri. Abagabo? Babiri. Umukongomani ati mama ntangaye, reka nikunde baratorama. Abagabo babiri mu rugo rwanjye, mu isima yanjye gicucu. Isima yawe se ubu ni inzu wagurishije y'ibyumba 5 na salon na salle à manger n'ibikoresho byo mu nzu? Ntugiye gusaza nabi usaze muri chambrette, imitungo uyiriye uyimaze, none nanjye uje kumpangayikisha no muri chambrette. Reka nyimaremo, noneho nkwereke ko tuzaba abagabo ba Ntayo nkusabye y'inkwi. Kamena umutwe. Ciao, wiriwe. Komera muvandimwe. Ingegera. Ni amahoro. Imbwa irimo 500. 500 ntabwo ari menshi. Ahubwo ngo ni korodoniye, ngo ni korodoniye, korodoniye yo kadoda inzara ze akazikomeza. Ndakubonye. Magana angahe? Magana angahe wansigayemo? Muze ihangane nze tuvugane. Muzehe kazehekera ubusa ahambirwa kashi uyakubye 4. Umbwira iki? Nyishyura 500 niyo ugiye ku si inkweto. Ngwino, oya. Iki? Ngwino, ngwino. Ntabwo nasiga inkweto. Uretse ako 500 niyo si uje kunyishyuza? Yampe. Ngwino nyine, ngwino tuvugane. Yakube 4. Ngwino tuvugane. Cyangwa gukube 4. Ngwino muze aho se. Ngwino, ngwino tuvugane. Uyabu wibura. Muzehe reka nkubwire. Amafaranga 500 niyo uje kunyishyuza koko? Are. Urabona ndi mu kazi hari. Umufuka w'umuceri watwaye. Njyewe wampaye umuceri. Umufuka w'ibigori watwaye. Oya se. Umva muzehe, dore ndi mu kazi hariya, ihangana amafaranga yawe mu kanya ndayaguha. Sibyo? Iki? Ndayaguha mu kanya. Si amafaranga 500. 500 ndaje nyaguhe wigira ikibazo. Kiyoni yahashye, uraza urikorera, urahambira ushyira ku mutwe. Uyu mutwe nawe. Muzehe, ihangane 500 yawe ndaje nyaguhe. Sibyo? Sibyo? Ihangane kandi nta kibazo we. Amafaranga 500 dore ndi mu kazi, abakiriya ntibanyishyura ndahita nyaguha. Sibyo? Dore n'igifu cyaratumbye sha. Kubera umufuka w'umuceri. Oya. Kiyoni yaguze kubera ubuto Kiyoni yaguze biri umva musaza, irekeraho rekeraho rekeraho. Sangahe? Sangahe? Saa moya uze nyaguhe nta kibazo. Saa moya. Saa moya rwose. Saa moya. Saa moya ndayaguha 500 yawe. Nyabura wibura. Oya 500 yawe ndayaguha. Nyabura wibura. Oya ndayaguha, ndayaguha muzehe. Saa moya. Saa moya ndayaguha. Saa moya, saa mbili, saa tatu, saa sita bakiruhuka. Ucyuye umubyeyi. Ubundi gutangira akazi saa moya. Korodoni. Ntabwo rero ko kugira ngo negere umusaza mwese. Korodoniye. Twavuganye ngo iki? Twavuganye ngo iki? Sangahe? None yirebeho ku yawe. Umeze ute se ahubwo? Neza ute se ahubwo musaza? Gasazira ubusa nk'igisambo. Umva, ubu ni sangahe? Ubu ni sangahe? Yashyira aha. Umbwire iki? Ubu ni sangahe? Uje kureba sector. Rero reka nkubwire. Uyu munsi wagenze nabi. Umunsi wagenze nabi, ihangane. Umunsi wagenze nabi, izuba ntiryarashe. Oya mva nyine, umva icyo nkubwira. Uretse maze nkubwire wowe. Iki? Uyu munsi wagenze nabi. Abakiriya uyu munsi ntibabonetse. Yego. Rero ihangane, amafaranga yawe nzayaguha ejo yabonetse. Ejo. Buri munsi ejo. Ihangane. We, uyu muhanda ngendamo urawumpembera, umpanaguriye inkweto. Ejo saa ngaho uzanira inkweto ngo nkudodere bivaniremo. Wadoze uwo munwa wawe uvuga ubusa. Saa moya. Saa moya.